yashinyaguriwe ku musaraba wawundi wapfuye. Haleluya, umwami Yesu ahabwa icyubahiro, umwami Yesu abaha umugisha, umwami Yesu akomeza kugirire neza kuri uyu munsi wa 14 w'amasengesho yacu. Turangije iminsi 14 y'amasengesho y'iminsi 21 yo kwiyiriza dusengera igihugu cyanjye, igihugu cyacu cy'u Rwanda, dusengera ibiyaga bigari, Burundi, Congo, Uganda, Tanzania, ndetse na Kenya. Nubwo iri ntago ari ibiyaga bigari ariko ni mu karere muri East Africa, dusengera Afrika, dusengera n'ibihugu bitandukanye aho turi muri Burayi, muri Amerika, muri Oceania, muri Asia. Aho hose twagiye imbere y'Imana iminsi 21 duhamagara Imana mu izina rya Yesu, kandi turimo kubona ukuboko kw'Imana, turimo kumva ijwi ry'Imana. Imana iguha umugisha wowe wabaye muri aya masengesho. Mwami Yesu, twongeye kugushimira ineza yawe kuri uyu mwanya mwiza. Yeye, ibanga ryo gusenga ntako risa mwami, ntako risa. Ntawasenze ngo abure igisubizo, ntawasenze ngo abure kukumva, ntawasenze ngo ureke kumugenderera Imana. Ubuhamya ni bwinshi kandi ubwiza bwawe turimo kububona mu bihugu bitandukanye. Tugushimiye umuntu wese witabiriye aya masengesho uri mu kumugabane itanu y'isi mu izina rya Yesu Kristo, mu bihugu 42, icyubahiro n'ikuzo bibi byawe Mana. Turagushima, gahunda zatambutse mu byumweru bibiri turazigushimiye, iziri imbere muri iminsi 7 tuzishyize mu maboko yawe. Turizeye neza cyane ko uzabana natwe kandi uzakomeza kumva gusengerwa, gukorerwa hano mwami. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu, amen. Muvandimwe nshuti mukundwa, aho uri hose mu bihugu bitandukanye, Imana iguhe umugisha. Ibyumweru bibiri birangiye, icyumweru cya mbere twari dufite tema ivuga ngo nubwo Imana, nubwo ibibazo biri ku isi bitandukanye, ariko twibuke gukomera ku Imana yacu. Haleluya. Nubwo ibibazo byugarije isi, nubwo imidugararo hirya no hino, nubwo umutekano udahari hirya no hino, nubwo hari uguhangayika n'ubwoba bwinshi hirya no hino, twibuke ko Imana yacu ikomeye. Twibuke ko ya yindi yakoze bya bindi n'uyu munsi ishobora gukora ibindi bikomeye ndetse birushijeho, birenze kwemera kwacu. Icyumweru cya kabiri twavugaga ku ijambo rivuga ngo kiranuka ugeze ku gupfa, nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo, dusanga mu byahishuye Yohani ibice 20, plutôt ibice 2, sore ibyahishuye Yohani ibice 2 ku murongo wa 10, ushatse usoma guhera ku murongo wa 8. Imana yaratuganirije mu buryo bukomeye, ubutumwa bwagiye bunyuraho mwarabukurikiye n'abakozi b'Imana batandukanye. None iki cyumweru cya nyuma cy'iminsi 7 ya nyuma, umubare 7 ni ukuzura ku Imana. Haleluya. Turizera ko ibituzuye, ibitabaye muri ibi byumweru bibiri, turizera neza ko ijwi tutumvise, ukuboko kw'Imana tutabonye, ibitangaza byawe tutabonye, ibyo tutatekerezaga ko bishobora kubaho muri iminsi 7, Imana iraza gukora ibitangaza mu buzima bwawe, ikora ibitangaza mu buzima bw'igihugu cyawe, ikora ibitangaza mu buzima bw'umuryango wawe. Aho ukora, aho unyura hose, Imana yawe iraza kwigaragaza nk'Imana mu izina rya Yesu. Imana yanjye iraza kwigaragaza nk'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Birashoboka ko tutatangiranye. Wibuke ko Bibiliya itubwira ko waje mu gitondo, n'uwaje saa sita, n'uwaje nimugoroba, bose bahembwe kimwe bituruka n'igihe wumvishe umuhamagaro kugezemo. Birashoboka ko iminsi 7 utabanye, iminsi 21 ishize utabanye natwe, cyangwa se ntiwabimenye, cyangwa se habaye impamvu zitaguturutseho zatumye umutima warashakaga, umubiri uranga,
ariko uyu munsi ukavuga ati iminsi irindwi ya nyuma ngiye kuyijyamo aho uri hose mu gihugu cyose urimo ngwino twinjire muri iminsi irindwi ya nyuma dusoza amasengesho yacu y'iminsi 21 ntugire ikibazo turiyiriza umunsi wose ku mugoroba tugafata akantu kadusunika kugira ngo tubashe gukomeza undi munsi wa kabiri ubishoboye warenzaho iminsi 2-3 utariye utanywa byose birashoboka ukumuka kuyobora kutwite n'uwonsa n'ufata imiti twarababwiye ko namwe mushobora gukora jene ariko mugafata ikintu gishobora kubafasha kugira ngo mwiyo miti cyangwa se mwonse cyangwa se hari izindi mpamvu zitaguturutseho byose birashoboka ko wakora ayo masengesho kandi Imana ikabana nawe ariko ugakoresha ubwenge ukurikije n'umubiri wawe uko umeze Yesu ahabwe icyubahiro bavandimwe twabanye n'Imana mu buryo bukomeye amasengesho arakorwa mu bihugu bitandukanye nababwiye ko ari ibihugu 42 tubonereho no gusuhuza abavandimwe bose dufatanyije bari mu bihugu bitandukanye duhurira ku murongo wa WhatsApp dufite group WhatsApp dusenga amanywa na nijoro haleluya dufite Zoom duteraniraho aho hose ibyo bihugu tubona ukuboko kw'Imana mu masengesho tubona ubuhamya tubona ijambo ry'Imana tubona kwiringira Imana no kwizera Imana ko Imana izakora ibikomeye izabyutsa abantu bakirijwe muri iminsi y'imperuka muri ibi bihe bikomeye igiye kubyutsa generation nshya yubaha Imana kandi yiteguye gukorera Imana mu izina rya Yesu reka dusuhuza aba bavandimwe bose kandi Imana ikomeze ibagirire neza ukwitanga kwanyu si ukubusa imbere y'Imana abari mu Rwanda Imana ibaha umugisha abari muri Amerika mu Burundi mu Bubiligi muri Canada muri Uganda mu Bufaransa muri Zambia, muri Kenya, muri Australia, muri Suède, muri Mozambique, muri mu Bwongereza, muri Afrika y'Epfo, muri Hollande, muri Congo, Kinshasa, muri Allemagne, mu Budage, muri Norvège, muri Tanzania, muri Finland, muri Arabie Saoudite, mu Barabu, Côte d'Ivoire, muri Suisse, Côte d'Ivoire, Akwaba, bavandimwe Akwaba, haleluya, Suisse, muri Malawi, muri Denmark, muri Italie, muri Cameroun, muri South Africa, muri Taiwan, Oman, mu Barabu yongiyo, haleluya. Imana ibahe umugisha cyane kabisa muri Emirati Arabi ni mu Arabu hariya za Dubai n'ahandi mu Buhinde Hallelujah muri Ireland muri Senegal muri Congo Brazzaville muri Espagne muri Namibie muri Togo République Centrafrique muri République Centrafricaine hein muri Egypte Haiti na Zimbabwe kwa Robert Mugabe Hallelujah Imana ibahe umugisha meze mucane haleluya imana irimo kumva bavandimwe wowe utarajyamo turagusaba kugira ngo iminsi irindwi turangizanye imana ibaho umugisha mwinshi cyane haleluya amen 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 bavandimwe muri iminsi irindwi dufite umutwe mwiza cyane umutwe w'amagambo ni kuvuga theme tuzagenderaho muri iminsi irindwi irabivuga ngo vuga Yesu kugeza upfuye Icyumweru gishize yari kirano kugeze kugupfa nange nza guhikamba ryo bugingo ariko iki cyumweru cyanyu vuga Yesu haleluya kugeza kugupfa apana kugeza ushizemo imbaraga uri kuburiri warwaye urimo gutitira kwa muganga kugeza kukuka kawe kanyuma karimo kuvuga Yesu ku rugero rwa Stefano haleluya turi busange mu bice birindwi by'ibyakozwe n'intumwa guhera ku murongo wa 40 wa 54 kugeza kuri 60 iyo uwo murongo ni uri utuyobora iki cyumweru inyigisho zizatangwa zibanze kuri uyu murongo kuri imirongo guhera kuri 54 kugeza kuri 60 Yesu ahabwe icyubahiro bizaba ari ubuhamya bukomeye muvandimwe muri iki gihe cyanyuma turimo muri iki gihe abantu benshi barimo kuva ku mwami abari bereka abandi urugero uyu munsi barimo gucogora binjira muri system y'isi irimo kutuyoboramo ariko hari generation Imana irimo guhagurutsa hari generation ya ba Stefano Imana irimo guhagurutsa
bazahamya Kristo mu bihe bigoye no mu bihe byoroheje. Haleluya. Imvura yaguye bagahamya Kristo, izuba yatse bagahamya Kristo, baburaye bagahamya Kristo, bariye bagahamya Kristo, bari mu kazi bagahamya Kristo, bari mu bushomeri bagahamya Kristo, bari mu mahoro bagahamya Kristo, bari mu itotezwa bagahamya Kristo, bari mu kwicwa bagahamya Kristo. Kuko ibihe turimo kujya mu bihe biri imbere bavandimwe. Kristo barashaka kumwimura bamuvane mu mitima y'abantu. Kristo barashaka kumwimura bamujyana handi aho isi irimo guteganya kugira ngo isi iri imbere izavuga Imana itarimo Yesu Kristo. Bazavuga Imana isi imaze gutegura, imaze gushushanya igishushanyo cy'Imana yabo, bamaze gutegura neza cyane bigeze ku musozo. Iyo Mana barimo gutegura ntabwo izavugwa mu izina rya Yesu, izavugwa ngo mu izina ry'Imana rusange ihuriweho n'abantu bose n'ibyaremwe byose. Ariko Yesu wacu bazaba wamuvanyemo. Abazahamya Yesu muri icyo gihe bazahura n'ibibazo bikomeye. Niyo mpamvu bavandimwe duhamye Kristo kugeza ku munota wa nyuma. Urugero rwa Stefano icyo gice mbabwiye uraza kugisoma. Stefano numwe mu badiakoni Imana yatoranyije mu buryo bw'ibitangaza. Stefano yari afite ubuhamya bwiza, Stefano yari afite ubwenge bw'Imana, Stefano yari afite kwizera kudasanzwe gutandukanye na ziriya na bariya badiakoni bandi, ndetse Bibiliya itubwira ko yakoze ibimenyetso, yakoze ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye. Uwo mukozi w'Imana Stefano igitondo kimwe arahaguruka atangira kuvuga ubutumwa, akoreshwa ibitangaza n'ibimenyetso byinshi cyane, niko Bibiliya itubwira. Ibitangaza yakoze ntibyanditswe ngo iki n'iki n'iki, Bibiliya itubwira gusa ko yakoze ibitangaza byinshi. Igitondo kimwe abapagani, abafarisayo bambaye umwenda w'Imana, bambaye umwenda hanze ubona ko ari arabera, kandi ari abafarisayo, kandi ari abapagani mu nzu y'Imana, bamugisha impaka. Bamugishije impaka badisikita ku bintu by'ubwenge bw'Imana, baza kumusanga no mu bwenge bukomeye cyane ku buryo batabashije kumutsinda no kumwemeza ku mahame yabo. Ako kanya bagira ishyari, bapanga abantu barabagurira. Bamaze kubagurira bati mugende mumubeshyere uriya, muvuge ko mwumvise arimo gutuka Moise Mose, muvuge ko ye mwabohe mwumvise arimo kuvuga ngo azasenya hano hantu, ndetse ateye avuga ko atukisha amategeko ya Mose. Abo bantu baragenda baramubeshyera, bamaze kumubeshyera abakuru b'amasinagogi n'abandi icyo gihe baramutumaho, baramubwira bati ibi bintu barimo kukurega nibyo. Undi arabasobanurira, yinjira mu mateka guhera igihe cya Aburahamu, Imana yiyereka Aburahamu muri Mezopotamiya, kugeza ku kuza kwa Yesu Kristo, ndetse abashinja ko uwo nguwo umwana w'Imana, iyo ntama y'Imana, uwo mukozi w'Imana, iyo ntumwa yatumwe n'Imana, ni mwebwe mwamwishe, kandi ari mwebwe mwahawe ibyasezeranyijwe, ni mwebwe abamarayika bamanukiye kugira ngo bababwire ibyo turimo kuvuga uyu munsi, ariko mwarabyirengagije. Murangiye mufate umukiranutsi w'Imana muramwica. Ngo wavuze gutyo bose, ariko mu gihe yari arimo kuvuga ngo baramurebaga bakamubona mu ishusho y'umumalayika. Ariko ibyo yababwiye byose bewakora ku mutima ngo uburakari buzura mu mitima, barasimbuka baramufata baramukurura mpaka bamusohora hanze. Aho ngaho batangira kumutera amabuye bashaka kumwica. Muri uko kumutera amabuye, Stefano ngo yubuye amaso gutya abona umwami Yesu ahagaze iburyo bwa Data. Haleluya. Muri uko kuko arimo kuvuga, niko abantu barimo kumureba bakubita amabuye. Paulo ari aho ngaho iruhande, bafashe imyenda ari Sawuli icyo gihe, bafashe imyenda abishe Stefano n'amabuye, imyenda yabo bari bayiteretse ku birenge bya Sawuli. Sawuli nawe yishimiye cyane ati mukubite, abantu bogeza mukubite, ariko Stefano arimo kuvuga umwami Yesu asigaje akuka ke ka nyuma. Umva ijambo nkunda cyane, Bibiliya iratubwira ngo barimo kumukubita ngo ariko Stefano yuzura umwuka wera, ararama atumbira mu ijuru, abona ubwiza bw'Imana na Yesu ahagaze iburyo bwe. Kuri 56 ni bice birindwi aravuga ati dore mbonye ijuru rikingutse n'umwana w'umuntu ahagaze iburyo bwa Data. Arakomeza ngo barasakuza cyane baziba amatwi. Muri uko kuziba amatwi ngo bamugwiriza
icyari baba mubwiriraho icyarimwe bose baramusumira bamaze kumugwiriraho icyarimwe ngo baramukurubana bamuvana mu murwa bamwicisha amabuye ngo abagabo bamushinje bashyira imyenda yabo ku birenge by'umusore witwa Sawuli kuri 59 bakimutera amabuye he ngo arambaza aravuga ati mwami Yesu akira umwuka wanjye 60 ngo arapfuka amavuga ijwi rirenga ati mwami ntubabareho iki cyaha amaze kuvuga atyo arasinzira nuko Sawuli nawe ashima ko yicwa Sawuli icyo gihe atarahinduka ashima ko yicwa murumva ko uyu mukozi w'Imana yarinza soza urugendo rwe akivuga Yesu Kristo nawe muvandimwe soza urugendo rwawe ukivuga Kristo umwami Yesu azaguha ingororano ikomeye umwami Yesu azakugororera mu buryo bukomeye mwene data mu bihe bikomeye byose mu bihe turimo kunyuramo muri iyi si ntuzareke kuvuga Yesu ntuzareke guhamya Kristo izi ngorane ziri buryo ni bumoso ibi bintu birimo kudukurura iburyo ni bumoso ntibizatume wihakana Kristo ku munota wa nyuma cyangwa uhindura indimi ku munota wa nyuma haleluya Umwami Yesu nashimwe cyane kubwiye mpamvu tujye gusenga tujye gufata umwanya uhagije dusengero iminsi 7 iri imbere yacu kugira ngo Imana ishoboze mu izina rya Yesu tuzabona ibitangaza by'Imana tuzumva amagambo akomeye y'Imana tuzumva impinduka zikomeye z'Imana tuzongere tugire ibyiringiro bidasanzwe kugira ngo ibihe biri imbere Imana ibyutse abantu Imana ihagurutse irindi tsinda ry'abakozi b'Imana yahagurutse irindi tsinda ry'abana b'Imana abo bose mu mbaraga za Eliya basonge mbere bagende batera ubwami bw'ikuzimu tubusenye mu izina rya Yesu abo yatwaye nk'iminyago tuyigarure kwa data mu izina rya Yesu reka dusabe abahagarariye twatoranyije abantu batandukanye bari mu migabane 5 umwe ahagarariye arasenga isengesho nk'uhagarariye umugabane wo muri Oceania reka dusabe mushiki wacu Virginia azamurijwe ashyire uyu mwanya tujye kujya mu ashyira iminsi tujye kwinjiramo mu maboko y'Imana nziza mana yera mana igitangaza mana igira neza mana ifite ubutware n'ubushobozi turagushimiye muri aka kanya turaguhimbaje uri imana nziza itari bayari itari dagoni itari shere itari kigirwa mana niyo mpamvu turi imbere y'amaso yawe tutaragira icyo tuvuga uwiteka tubanze guca bugufi kugira ngo izina ryawe rishyirwe hejuru wongere utweze udutunganye uturebane amaso y'imbabazi mubyeyi mwiza nuko mwami wirengagize ubupfapfa bwacu kuko igihe cyose twebwe turishinja ibyaha turi abanyabyaha umunsi ku wundi duhora twihana dutunzwe n'imbabazi zawe nuko izina ryawe rishimwe rishyirwe hejuru kuko wemeye ukatweza ukatuboneza turebere rwose mu maraso ya Yesu kugira ngo tugaragare twejejwe gitare kizima uturebere muri ayo maraso tweze udutunganye wirengagize ubupfapfa bwacu mwami kuko turi abantu urakoze cyane kubw'imbabazi zawe kubw'urukundo rwawe rwinshi turagushimye cyane mana nuko kubw'ibyo rero dore turateranye mu bihugu bitandukanye databuja wera muri Australia mu mugabane wa Amerika turahari mu mugabane wa Afrika turahari mu mugabane wa Asia turahari mu mugabane wa Oceania turiyo turateranye twese nyiringabo nuko aka kanya nta kindi kiduteranyije n'ukuri duteranyijwe no kukuririra no kugutakira no kukuganyira ubwo dutaka umve gutaka kwacu databuja wera umve gutaka ko igihugu cya Uganda umve gutaka ku igihugu cya Tanzania umve gutaka ku igihugu cy'u Burundi umve gutaka kwa Kongo mwami tukwereka igihugu cyacu cy'u Rwanda Yesu murengezi mwiza w'ubugingo n'ukugira icyo ukora turatangira nyiringabo data ntacyo twakwishoboza mwami wacu nta na kimwe dushoboye ni ushoboye turakwinginze gutangira natwe utugirire neza mwami wacu uduhe umugisha uvuye Siyoni kandi udutegere amatwi databuja wera n'ukuri turakwinginze utwemerere mana ubane natwe utangirane natwe tubone umugisha wumve gutaka kwacu n'ukuri databuja
nuko ubwo dutaka utwumve kandi utabare. Urakoze nyakubahwa Imana icyo wandi ubutware ibyo uko nayo muzagisangira mu izina ryawe Yesu. Amen. Haleluya, urakoze cyane mushiki wacu Virginia. Reka dusabe mushiki wacu Janvier ruri New York, ahagare umugabane wa Amerika na Canada byose, izo Amerika zose, reka usenge ushyire ibi bihe mu maboko y'Imana. Dawe, Mana nyimbabazi, nyagasani, Imana yacu, nongeye kuza imbere yawe, nongeye kugushima, nongeye kuguhimbaza, nongeye kugushimira kubw'ineza yawe yaturinze. Tukaba tugeze kuri sadome kumukabazima izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uwiteka Mana waraduhishe uraturinda kugeza n'aka kanya, ntacyo twabona tukwitura usibye nyagasani kukubaha no kukubahisha. Mana yacu ni ukuri dore tuje imbere yawe turi imbaga nyamwinshi, ni ukuri Mana tuje duhuje umutima, tuje tugutakambira, tuje dufite byinshi tuzanye mu biganza byacu no mu mitima yacu nyagasani, dufite ibyo tugushimira, dufite n'ibituremereye tukwereka. Turakwinginze Mana nyagasani utwemerere weze imitima yacu, ufungure amatwi y'imitima yacu n'amaso y'imitima yacu, tubashe kukumva no kukubona muri iki gikorwa. Nyagasani tugutuye imitima yacu, nukuri turaremerewe, turareba hirya tukavunika, twareba hino tukavunika, twareba hejuru, twareba hasi tukavunika, ariko Mana ubutabazi n'ahandi buturuka twiringiye ni kuri wowe Mana. Nukuri Mana nyagasani, kera waciye inyanja mo kabiri ubwoko bwawe bucaho, nukuri wanyujije Shadaraki na Meshaki na Abedeneko mu muriro, nukuri Mana wakuye Daniyeli mu rwobo rw'intare, Stefano yaremeye yicwa n'amabuye. Mana ese twe tuzicwa n'iki? Nukuri ese tuzemera kuguhorwa? Mana nukuri dukeneye imbaraga zazi ndi wahaye Yesu igetse Mani, ari hafi kubambwa, ari mu karima arimo gusenga agira ati, Data nubishaka iki gikombe kinshe kure ariko bibeho kushaka, niko yavuze. Kimwe n'umwami wacu natwe turavuze ngo bibe kushaka mwami, ntacyo twishingikirije, ntacyo twiringiye. Mana usibye we Mana n'ukuri, nzi yuko wumva gutakamba, nzi yuko wumva kurira, nzi yuko nyagasani utabara mu gihe gikwiye, wagiye utabara ubwoko bwawe mu gihe gikwiriye, wagiye utabara ubwicanyi bwagiye buba nyagasani ugira burokora, abantu baragiye barugwa, umuntu akaba mu gace karimo abarozi ariko ntapfe. Kubw'ineza yawe nyagasani waratwimanye, waturokoye za jenoside, waturokoye abarozi, waturokoye agisida z'amoko atandukanye Mana, waturokoye inzara, waturokoye inyota, ni byinshi cyane Mana, ntabwo twashobora kubishima. Inkongi z'umuriro twumva hirya no hino ku isi, imitingito, imyuzure, ibyo byose nyagasani Mana wabicishije hirya, ni ukuri mpaka n'aka kanya turacyari bazima, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Dusenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Haleluya. Mwene Data Shaka uri muri Afrika, uhagarariye Afrika ari mu gihugu cya Uganda Kampala, zamurijwe mu izina rya Yesu. Uwiteka Imana nyirijuru n'isi, mucunguzi muzima, uwera wa Israheli, uri Imana Data, Umwana n'Umwuka Wera, tugwaye icyubahiro kukuri imbaraga zacu kandi uri ubugingo bwacu. Muri aka kanya ducishije bugufi imitima yacu n'imibiri yacu mbere ya byose, twese twishimire kubw'iyi gahunda Data, tuje imbere y'amaso yawe. Ijambo ryawe umugaragu muri Daniyeli Data, mu gitabo cya Daniyeli ngo ubwo yagambiriraga kuza imbere yawe Data, ngo ijuru ryari ryamaze kohereza ibyo yasengeraga n'ibyo yasabaga, ariko Kristo mwiza ngo bifatirwa mu kirere kugeza igihe yinjiriye muri iyo gahunda. Natwe twaragambiriye, ariko uyu munsi Mwami Imana nzima, tuje imbere y'amaso yawe kugira ngo Data wumve kwinginga no gusenga kwacu. Dore si igihugu kimwe, abantu bose bari hirya no hino mu mahanga atandukanye, twifatanyirije hamwe kuza imbere y'amaso yawe Data, ducishije bugufi imitima yacu n'imibiri yacu mbere ya byose, utweresha amaraso yawe Yesu Kristo,
uduhindura ibitambo bizima ukunda kandi wishimira, nk'uko ijambo ryawe mu Efeso ibice bibiri umurongo wa kane ritubwira ngo data kuko uri umutunzi w'imbabazi uwiteka waduhinduranye bazima na Kristo. Uduhindurane bazima n'umwami Yesu Kristo mwiza. Data ijambo ryawe n'ukuri muri Petero wa mbere ibice urwandiko rwa Petero wa mbere ibice bitatu umurongo wa cumi na kabiri biratubwira ngo kuko amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi n'amatwi ye akaba ku byo basaba, ngo ariko igitsure cy'Uwiteka kiri ku nkozi z'ibibi. Mwami wacu rero dukweresha amaraso yawe muri aka kanya, wumve kwinginga no gusenga kwacu. Dore abene data bose abera bose aho turi mu bihugu bitandukanye, twifatanyirije hamwe gusengera igihugu cyacu cy'u Rwanda mu bihe nk'ibi data umwanzi Satani akomeje kugihagurukira no kugikoresha mu izina rya Yesu, kugira ngo data dusaba ubutabazi buva kuri wowe Uwiteka, kugira ngo umanure ukuboko kwawe Uwiteka utabare igihugu cyacu cy'u Rwanda, utabare akarere k'ibiyaga bigari, East Africa yose muri rusange Uwiteka, na Afrika yose ndetse n'isi yose nyiringabo. Ariko data kiriya gihugu tugishyize mu maboko yawe kugira ngo kibohore mu maboko y'umwanzi, ugikure mu minyururu n'ingoyi z'umwanzi Satani mu izina ry'umwami wacu Yesu. Abadayimoni bari bahagurukiye kugira ngo bafatemere igihugu cyacu, turabirukana mu izina rya Yesu. Turakubita hasi imbaraga mbi z'umwijima n'umwanzi Satani mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mwuka wera umanukire gutabara no kubohora Uwiteka, kuko wohereje marayika wawe agasanga Danyeli umwami Imana nzima akamubwira ati ubu ngubu ngiye kurwana data umwami Imana nzima n'imyuka y'abamedi n'abaperesi. Natwe uyu munsi niko dusaba ngo wohereze ubutabazi buva kuri wowe Uwiteka, umanuke utabare uru rugamba ari wowe uruyobora. Umwami Imana nzima utabare igihugu cy'u Rwanda, Uwiteka wohereze marayika wawe mu rwanyi atabare kandi abohore mu izina ry'umwami wacu Yesu. Tugushimiye ko wumvishe kwinginga no gusenga kwacu. Ijambo ryawe ni ukuri muri Matayo 7:7 yaramwe ngo musabe muzahabwa, mukomange muzakingurirwa, kandi mushake muzabona. Tugushimiye ko ubikoze, kandi tugushimiye ko dukomanze data ukumva kwinginga no gusenga kwacu. Tugushimiye ko dukomanze ukadukingurira, tugushimiye ko dusabye ukadusubiza, tugushimiye ko dushatse tukabona. Ni mu izina rya Kristo Yesu umucunguzi wacu urakoze kutubohoreye igihugu, ukabohoye East Africa, Afrika n'isi muri rusange, mu izina ry'uwatubambiye ku musaraba i Gorogota. Amen. Shalom. Reka dusabe mushiki wacu bukuru ari mu Barabu yongeyo, nubwo mubona yambaye gutyo nuko bambara, n'umukizwa sumu narindi dinarimo, ariko n'umukizwa n'umukristo wavutse ubwa kabiri, nuko nguko bambara kuko ni niyo mategeko yaho bari. Zamurijwe mushiki wacu. Uhoraho Mana data wa Kristo wo mu ijuru, Mana ndiho, Mana ugororoka, Mana ugira neza, Mana w'isakaye ubwiza uri mu ijuru, turagushimiye, turagukengurukiye. Muri aka kanya n'ino saha hari benshi mwami bakuwe mu mubiri, hari benshi Mana babonye ko bwije batabonye gitondo. Mana turaguhaye icyubahiro, turakuzamuriye amashimwe. Mwami Yesu Kristo Munyanazareti, turaciye bugufi imbere zawe. Mana uduharibe, uduharire utaduharuriye. Mwami Yesu Kristo, reka twezeshe amaraso yawe, reka y'amaraso yeza, y'amaraso akiza, y'amaraso abohora yongera tubonekaneho. Reka abonekane kuri buri muntu wese, reka abonekane kuri buri muntu wese. Mana yitabiye iki gikorwa, uyu murimo wawe Mana, turakwinginze rero Mwami Yesu, dufise inzara n'inyota yo kuba muri wowe, dufise inzara n'inyota yo kugendana nawe, turagomba kuyoborwa nawe mu izina rya Yesu Kristo Munyanazareti. Mana dore iki gihe n'igihe cya nyuma kigiye kurenganwa ko n'uwasize kikimenyetso cawe, ndakwinginga rero Mwami muri aka kanya n'ino saha Yesu, turayurengutse imbere zawe, turakwinginze rero Mana, genda wirekane. Turasengeye Mana ibihugu bitandukanye, Mwami urabizi byose, urabizi. Turakweretse Mana ubuyobozi bukuru bw'isi, Mana genda uvuguruze
mana bavuga amajambo menshi ariko ugafata ijambo rimwe turakwingenze genda wiheshe icyubahiro genda uvuguruze amagambo bari kuvuga genda uvuguruze ibitero by'ibyaduka bari kuzana mana bihagarike wiheshe icyubahiro zo ukoze urakoze rero mana ndagushimiye ndagukengurukiye ndasenge buri muntu wese mana abonekanye muri iki gikorwa mana dufatanije uyu murimo ndakwingenze mana ugende umwuzuze imbaraga umugwanirire mana umuneshereze ahari mana umwandikeho kirazira aho buri wese atuye aho buri wese aherereye mu gihugu atuyemo mana ukironsa amahoro ugihituze ugihumure mu izina rya Yesu Kristo mana ubashire kudahangagwa mana ubashire kuburinzi bwawe uhoraho uri mu ijuru uzobukoze urakoze ndagushimiye kandi ndagukenguruke kuko uri mana ushoboye uri uwera kandi ugira neza twizeye ibitariho ko biba biriho kandi twizera ko byose iyo tusaba uba wamenye ibyo dusaba n'ibyo dukeneye nubwo tutazi kumenya ibyo dusenga n'ibyo dusaba byose ubibizi mwe muyera yamadusengera ndagushimiye rero mana komeza ubane natwe uturinde kandi utuganirire ndakwinginga manutse wiyerekane uzu wiyerekane uzugaragaza ubutwari bwawe manutse wabukoze urakoze ndabigushimiye kandi ndabigukengurukira maze mwami umwe wese ahari umuhaze ubuntu n'imbabazi zawe uzabukoze mu izina rya Yesu Kristo amen shalom. Reka duhamagare umukozi w'Imana Jean Claude uri mu Rwanda iyo mu cyaro iyo mu misozi iyo ngiyo kure ahantu udatakeka ko na internet igera ariko ariyo haleluya ariyo ari mu mwuka hamwe n'abandi reka tumusabe azamura ijwi mu izina rya Yesu. Mwami wacu Yesu Kristo mubyeyi dukunda nyemerera nongere ngaruke imbere y'ubwiza bwawe hahandi uhora wicaye muri cya cyumba cy'ahera utegereje ko umukumbi wawe tuwagusanga tukuzaniye ibyifuzo n'imitwaro turuhije kugira ngo turuhure. Ni ukuri ndabanza nature ibyaha byacu twebwe abanyarwanda, ndabanza nature ibyaha by'abavandimwe bacu batuye mu bihugu bikikije u Rwanda, abo bose ndabazanye mbahetse mu ngobyi y'amashengesho kugira ngo tubabarire utwejeshe amaraso yawe wavuye ku musaraba. Haleluya, haleluya, umvira ishengesho ndari gutuye. Ni ukuri ukimara kubona yuko igihugu cyacu cy'u Rwanda gikeneye gusengerwa aya mashengesho y'iminsi 21 kugira ngo yatangarize abanyarwanda, yatangarize ibihugu bikikije u Rwanda, yatangarize abatuye isi yose kugira ngo twibumbire hamwe mu mwuka umwe, dufatanyirize hamwe gusengera isi yose. Warakoze rero, ayo mashengesho azagira umumaro, ayo mashengesho hari icyo azakora, ayo mashengesho komeza uyabemo, ayo mashengesho komeza wambike umugaragu wawe imbaraga zo gukomeza kuyobora iyi gahunda. Ni ukuri by'umwihariko ndasengera igihugu cyacu cy'u Rwanda, ndasengera abayobozi kuva muri perezidanse kugeza mu muyobozi w'isibo kugira ngo bose ijambo ryawe umucyo wawe ubamurikire kugira ngo bamenye igikwiriye gukorerwa mu bugingo bwabo, basobanukirwe neza icyo bashakaho bityo bakubere ibikoresho bikwiriye. Ni ukuri uragije icyumweru gisigaye cyo gusenga amashengesho y'iminsi 21 nacyo turakikweretse kugira ngo uzabane n'ubwoko bwawe, kugira ngo uzafashe umugaragu wawe, uzakomeze kumuhagararaho, uzakomeze kumwambika imbaraga, uzakomeze kumuha ihishurirwa ibyo ubona byose bikwiriye igihugu cy'u Rwanda, uzabimunyuzemo n'abandi uzabibanyuzemo kugira ngo mwami iryo vugabutumwa twese rizatugereho kandi tuzahemburwe naryo. Mubyeyi wacu ndabizi ko wumva, ndabizi ko wumva, ntabwo twirengagiza, ntabwo twibagirwa, nizeye ko hazaboneka ibisubizo byiza bikwiriye abanyarwanda bityo ijambo ryawe rigahindura imitima yacu. Urakoze kubyumvise, tubyambaje mu izina rya Yesu, amena, amen. Haleluya, Imani gumugisha mukozi w'Imana. Reka dusabe Kaneza ahagarariye Burayi azamurijwe ari mu gihugu cy'Ububirigi, zamurijwe umukozi w'Imana. Mana data wa twese wo mu ijuru, ndagushimiye ndaguha icyubahiro mwami wacu Yesu Kristo,
ndakwinginze mwami Imana nzima muri aya masengesho tuze tubone ukuboko kwawe tuze tubone kugira neza kwawe uze wumve gusenga kwacu mwami Yesu Kristo kuri buri muntu wese aho bahe aho umwe wese aherereye mwami yabo uri America yaba uri Canada ari muri Sweden abari mwami Imana nzima za Australia abari mana mu Faransa twebwe turi ngaha mu Bubiligi Imana turakwinginze mwami Yesu Kristo mbese aho nabashije kuvuga bari Rwanda bari Burundi abari muri Kenya mana bari mu Buganda bo bose ndabakweretsa bo tuzoshobora guhurira hamwe mana turakwinginze mwami Yesu Kristo zobe hagati muri twebwe turakwinginze mwami Yesu Kristo buri muntu wese mana yafashe gahunda yo kuzo yaboneka ko mana mu izina rya Yesu Kristo umuhe akanya umuhe opportunity witangira imbere mwami muri iyi gahunda mwitangira imbere mu izina rya Yesu Kristo icyo duhagaritse imigambi ya Satani yose yoza kudupertriba mu izina rya Yesu Kristo mu Nazareti mana dusambuje buri gitero cyose cy'umwasi iyo cyohagurukira hose mana kiza kutubuza kiza guhagarika amasengesho mana kuri buri muntu wese yafashe gahunda yo kuza kuyasenga izina rya Yesu Kristo mu Nazareti mana turasambuje mana dusavye uburinzi bwawe mana mu izina rya Yesu dusavye mana protection yawe Seigneur mu izina rya Yesu Kristo mu Nazareti mana ndakwinginze rero Uwiteka Imana uzobe hagati muri twebwe muri aya masengesho mana uzoduhe kuyaba muzoduhe uzodushoboze mana nivyorosha ariko hamwe turi kumwe nawe turazi ko bishoboka Yesu Kristo turakwinginze kandi turabikwingize mu mwami kandi tura mwami Imana nzima turabigusavye kandi turavyize kuzobidukorera ni mu izina rya Yesu Kristo senze nizera amen amen Amen. Imani waho umugisha mu gusoza neza reka dushyireho indirimbo ebyiri. Indirimbo ebyiri imwe ya umuvandimwe Papi Clever na Dorcas Imani waho umugisha mu ndirimbo ivuga ngo ni igihe gito intambara igashira. Turi hafi gusoza urugamba bavandimwe. Hallelujah. Turi hafi gusoza urugamba. Ngo ni igihe gito intambara igashira nkarambika umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu. Hallelujah. Nigihe gito muravuga cyangwa none mu mwana bikubutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu mbona ijuru nihazagira ibyaha nicyo gituma huzuye Ijuru nihazagira ibyaha nicyo gituma huzuye amahoro umubabaro n'uw'igihe gito ijoro naryo n'igihe gito ririra kenshi Ariko nuko narabona Yesu Azaba w'igitondo gihoraho Nibwo nazongera kuri ukundi Azaba w'igitondo gihoraho Nibwo Zabana dukanye ibyago zabumbatiwe mumanukoye zikomye ijuru hatabo mwijima habaye umucyo
ko mwijuru hatabo mwijima habaye umucyo uhora iteka none ho ntacyo mubabarumaye kuko nzawibagirirwa kwa Yesu nubwo gifite kubabazwa mwinsi mwijuru ntabwo babarona urupfu Imana izahana gora amarira izava naho ubabaye wose Imana izahana gora amarira izava Imani gumugisha reka twumve mushiki wacu Rite nawe arimo kuvuga ntarindi zina riribaho kirya Yesu kuri isi Imana Imani gumugisha Amatwi yanjye
kuko zibitangaza wagambiriye kera gira umurava n'ukuri ayi data gusenga kwanjye gushyirwa imbere yawe umubavu kumanika amaboko yawe kubera n'igitambo cyane mugoroba nibutse iminsi ya kera nibwira ibyo wakoze byose mwawe urambuye amaboko ikibona kibi cyane Amen. Reka dusenge mu izina rya Yesu, Mana ishobora byose turagushima kubw'uyu mwanya, kubw'iyi minsi tugiye kujyamo. Uha umugisha buri umwe wese kandi dukomeze twese mu izina rya Yesu. Imigabane yose aho duhuriye Yesu, dukomeze tuzamure amasengesho, abuhumurire neza, nk'imibavu ihumura neza. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Aherutse ku